inka. Inka ishobora kuba imbyeyi, niba ari inka ibyara ikaduha amata, cyangwa ikaba ikimasa. Hari nanone ingurube, ifite nanone ihene, iyi ni intama, nayo ni intama iri kumwe n'utwana twayo. Hari injangwe, iyi ni imbwa, nibutse ko imbwa y'ingabo yitwa impwerume. Iyi ni ifarashi, uru ni urukwavu, iyo ari nyinshi tuvuga ko ari inkwavu. Iyi ni imbeba, iyi ni inkokokazi, imishwi, utwana tw'inkoko batwita imishwi. Hanyuma iyi yitwa isake, iyi ubona ni inyoni, utwana tw'inyoni natwo twitwa imishwi.